yesiyesi n'abasuhuje cyane mu byubahiro byanyu iyi ni tegetiowereci rwanda hari haciyemo iminsi ntabwo ari myinshi ariko yari iciyemo abantu barabizi ibihe twari turimo byasabaga ko umuntu agira ibindi yitaho hanyuma akazaba ko tugakomerezaho nyuma gatoya kuri ino tariki rero bibaye ngombwa yuko ngira ibyo dusobanura ku bijyanye na wa mwuga abantu benshi dukunda dukunda rwose ku buryo nta cyumweru gishobora gushira tutarebyeho cyangwa se tudacuruje kugira ngo tugire umusaruro tuhabona na rimwe na rimwe ushobora kunyuzamo wenda ugafata agapoze k'iminsi ibiri itatu se mu buryo bwo kuruhura mu mutwe cyangwa se kugira ngo umwuga ushobore gukomeza kukuryohera kuko ni ukomeye mu by'ukuri harimo eh, abavuga yuko ari na ngombwa umu yuko umuntu akora ibijyanye na meditation na, na za yoga n'ibindi bitandukanye sporo zitandukanye zishobora gufasha umuntu kurushaho kurefreshisa ubwonko kugira ngo ashobore gukomeza gukunda uyu mwuga wa forex treading ahangaha rero ni ku bijyanye na fondamento analisisis hari amakuru muri cyumweru tugiye kujyamo kizatangira ku itariki cumi n'eshanu kikarangira ku itariki cumi n'icyenda ubwo rero kuri cumi n'eshanu mu bigaragara ni ukuvuga ngo ku itariki cumi n'eshanu saa munani n'igice za nimugoroba guheramo amasaha munani n'igice nibwo hari amakuru ari veri sensitiv ku madorari by'umwihariko ku byo twita ko riteli selizi ayo makuru azaba ari ari sensitiv ashobora gutuma haba impinduka kuri karensi peya wari wizeho mu buryo bumwe runaka ariko ugahita ubona bihindutse ukundi bitewe n'icyo amakuru atangaje So benshi rero barabizi bamaze kubibona ko atari bene aya makuru atari ayo kwirengagiza kandi icyo nabwira abantu ni uko nk’abo nk'iyo habonetse umuntu tukigana ngemba nyine wa muntu utazi ibi bintu utabibamo utarigeze ubikoraho tugatangira na from the scratch tukazamukana ku buryo agera ahantu byibura ashobora kureba cyati ashobora gusoma isoko akumva n'ibyo ari byo akumva ibyo arimo gusoma ibyo ari byo agashobora kwinjiza mu isoko agashobora kugira ayo akorera byibura akagera kuri iyo revo ahereye hasi hasi rwose n'umuntu aba areba amacati atandukanye akavuga ati si ibi bintu si ibyo bize za sitatisitike ibi bintu wenda ntibisaba kuba umuntu yariyize muri fide iyi ni iyi bene ubu umuntu ngewe niba nkeneye hamuterura epfi iyo ngiyo tukazamuka akagera kuri urwo rwego rwo kuba yareba isoko akaryumva akagira n'icyo yarikoreramo noneho kubera yuko foregisi teridingi iyo ari umwuga mugari wagutse cyane kandi usaba kwiga kenshi ubwo iyo umuntu ageze aho ngaho biba bisaba yuko noneho akomeza kwihugura anateredinga kwihugura uri mu isoko ukomeza kwihugura niyo mpamvu ni umwuga mu by'ukuri bisaba yuko umuntu aba awukunze cyane kurugeraho haramutse n'aho agenda ahura n'ibihombo bitamuganza ngo bituma awureka munsi umwe nigeze kujya kugerageza bizinesi ya geisite hawuze ngira amahirwe mpura n'umuntu arambwira ati Mubona agiye anganiriza mbere yuko nyitangira hamwe ati rero serge niba bino bintu habaye impamvu ituma bihita bihomba ubimazemo amezi atatu eeee ukabona rwose biranze niba wumva utakongera ngo utangire bundi bushya eeee ibijyanye na guest house birere eeee kuguma kumukoresha ukomeze ukore akazi ko muri fayinansi wakoraga ukomeze uhembwe nyine ni uku ugendere mu mabwiriza ya kampani yahise ambwira rwose iyo naratashye mbitekerezaho mbitekerezaho nk'iminsi ibiri ndavuga se koko ndiyemeje ku rugero rumeze gutyo n'uyu mwuga rero ni ko umeze bisaba ko uba ku buryo ugiye mu isoko gahumba rimwe kabiri gatatu kane cyangwa iminsi umwe ibiri itatu ine uba ukunze ku buryo utahita ubivamo ahubwo wakomereza kubera urukundo ufitiye ako ntago aciyemo ariko nako ntako umumaro impamvu rero nanjye ngaru nkugarukeho nk'aho ubabwira ni uko nkukunze si uko ntahomba ahubwo ni uko nkukunda ku buryo numva rwose carenje zose zigenda zibaho ariko intege zo kongera kuvugaho sinzi buri hari abantu iyo ikintu kibatengushye cyangwa se batabonye umusaruro byihuse nk'uko babishakaga bahita bazibukira hari abantu baba bateye batyo akavuga ati reka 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 sinzigera nde nongera no kureba yo ngiye mu bindi ndagi hari abantu bameze batyo so ubwo rero navuga nti umuntu mushya noneho yagira ahantu ho kwinjira mu isoko nawe aba ashobora kurisoma aryumva areba ibikwiriye yagenderaho kugira ngo ashobore kugira icyo akora aho ngaho byibura navuga nabavuga ntiyumuntu nubwo agiye gukomeza kwiyigisha cyangwa se gukomeza gusoma ibitabo cyangwa se gukomeza kureba andi mavidewo y'abandi bantu b'abahanga b'abapuro barenze byibura byibura ifatiro yararibonye bonyenyeri ubwo rero urumva

impaya siteti manufakitaringi Index akaba ayangaya tuzahitaho turebe umusaruro azatanga bitewe n'amakuru uko azasohoka ameze numva hari video mu mavidewo yabanje nagiye nsobanuramo amakuru icyo agenda asobanura nkagerayo mvu atamugendanye asobanura ibyo narabikoze rwose niyo mpamvu mbwira abantu ngo mukande kuri subscribe kuri digito werevue rwanda kuko buri wese hari ibyo yisangamo hari abantu bakunda kripto cyane akavuga ati ''umva hano hantu mpabona amakuru'' hari abandi bakunda foregisi akavuga ati ''ntago nagira icyo mbura mfatamo nk'umuntu utangiye uno murimo'' gutyo gutyo rero nkuko narindimo kubereka ni ukuvuga ngo ku itariki cumi n'esheshatu ku itariki cumi n'esheshatu naho tuhafite amakuru aya ngaya ni aya nijoro mu ma saa kumi z'igitondo sori ntago tuba interesitedi cyane ni ukuvuga ngo saa munani n'igice z'umugoroba hari consumer purayisi Index ayo makuru ni ay'umumaro tuzayayarebaho turebe uburyo yasunika isoko mu bundi buryo kugira ngo kandi turebe n'uburyo twa twa twayatwara twa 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 cpi ni ukuvuga ngo ni change in the price of goods and services purchased by consumers change in the price of goods impinduka mu biciro by'ibicuruzwa na serivisi byahashywe cyangwa byaguzwe n'abakiriya ni ukuvuga ngo actual data down forecast is good for currency ukuvuga ngo patentage yaboneka iramutse ibaye nini kurusha iyo bateganyaga cyangwa yariteganyijwe byaba ari byiza ku kumadorari byumwihariko so ubwo reka turebe ukuntu imibare izaza imeze nukuvuga ngo aho ni kuri cumi nesheshatu ku wa kabiri hanyuma mu masaha ya mwiza naho ndabona hari andi makuru ariko ibijyanye na speech byo nkuko nigeze kubikomozaho ntabwo ari byiza kutradinga amakuru ajyanye na na speech cyangwa se ijambo ry'abayobozi kubera yuko biba bigenda bihindagurika cyane bitewe n'interuro uburyo yivuzemo bitewe n'icyo yongeyeho so ukabona isoko rero ririmo riragenda mu buryo bwa sidewise ntabwo ntabwo riri nko gufata icyerekezo runaka mu buryo bufatitse bwafashe umuntu so kuri cumi na zirindwi bizaba ari kuwa gatatu tubafite amakuru n'aho mu masaha kumi n'ebyiri z'umugoroba ariko aya ngaya ntabwo yakoroha kuyatradinga hanyuma kuri cumi n'umunani z'ukwa kane cumi n'umunani z'ukwa kane hari amakuru jyanye na unimporoyimenti kuremusi aya ni amakuru asunika isoko agira impaketi mu buryo bufatika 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 rwose aya ayangaya ntabwo umuntu ashobora gutinyuka kuyirengagiza azaba saa munani n'igice rwose za nimugoroba ku wa gatanu rero ndabona amakuru ahari ni liteli selizi kuri jibipi saa moya saa saa mbiri z'igitondo so abacuruza karensi piya zirimo amapawundi ubwo naho saa mbiri ni ukuzarebaho uko byifashe hari umuntu uhitamo kutayacuruza rwose akavuga ati mbe navuye mu isoko cyangwa se singemo mbere yaho kugira ngo uniteze ikibazo hari n'undi uvuga ati ahubwo nyabe hafi nze kuyacuruza amakuru rero ku mpande zombi kuri abo bantu bombi byanze bikunze abafite umumaro ndabona iyi ni jibipi jipi wayi aha ni muri foru awa tayimu furame nk'uko bigaragara ni rengingi maketi hanyuma twize kendositike siginoze iringiri iragaragara hari opotuniti ya burishi muvu nk'uko birimo kugaragara so izo iringiri ntekereza yuko isoko ni riramutse uburyo mbona bushoboka bushoboka katurebe uburyo bushoboka ni ukuvuga ngo isoko riramutse rifunguye kuwa mbere kubera ko nta muvumenti nini iba ihari wenda ushobora kugenda gutya isoko rishobora kugenda uku kubera ko kuwa mbere nta muvumenti ntabwo ziba ari ari neza neza cyane cyangwa se rigakomeza kugira ubuzamuke bufatitse noneho rigakomeza kugira ubuzamuke bufatitse uturi gatoya ni utuntu ushaka gukuraho ubanga iri soko dushobora kugera gutyo tukabona noneho rigize ubuzamuke bufatika ku buryo tuvuga tuti noneho ntabwo ari side wese ahubwo isoko rirazamutse mu buryo busobanutse iyo niyo posibiriti ishoboka cyane kuri gbp jpy so nkaba dayitereyida rero muri wani awa tayimu furame tureba ko tuzahabona opportunity yo kuba twabayinga muri iri soko so gold rero nayo ku bantu bayikunda biragaragara ko yamanutse bikomeye so ahangaha ni market makers bapushinze iri soko kuva hano kugera aha nk'uko bigaragara ahangaha rwose nibo ba bapushinze iri soko barimanura nk'uko bifatika nako nk'uko bigaragara so bamaze kubikora rero abandi baturida bose abaritidi turidazi abandi bahita bafatiraho isoko bararimanura mu buryo bufatika so igihari rero aha isoko rigeze nk'uko bigaragara turebeye mu wenda nko mu masaha ane ni ukuvuga ngo aha ikintu gishoboka cyane ni uko iri soko rishobora gukomeza kumanuka kuko iyi rejegishoni ni nini mu buryo bukomeye bigaragara yuko aba baserazi bafite imbaraga zifatika muri iri soko so dushobora kubona rero ntebe wenda nko muri time frame w'isaha imwe dushobora kubona habayeho retresimenti nguko hanyuma tukabona habayeho ubumanuke bufatika bufatika muri ubu buryo so ibi nibyo twexpectinga cyangwa ni egisipagitinga ni ukuvuga ngo ubundi buryo bushoboka kubera yuko isoko kuwa mbere ribari rishobora kugenda na none mu buryo buri sayidiwezi bitewe n'uko kuwa mbere nta mafaranga afatika ikaba arimo isoko rikaba ryabyina muri ubu buryo isoko rikaba ryabyina muri ubu buryo nk'uko biberekeranye rikaba rikaba ryaba shoping cyangwa se hakabaho move nk'uko mubibona hakaba habaho umumanoke nibyo mbona bishoboka kubera yuko abaselazi biragaragara ko bagifite imbaraga mu buryo bukomeye urebeye no muri dayili tayimu furame tayimu furame niyo murabizi ko arizo zidufasha kumenya icyerekezo cy'ukuri cy'isoko urabona yuko aba baserazi deyi ari veri sitorongu deyi ari veri sitorongu ku bantu bakunda gorudi rero yaba ari abasikaripazi cyangwa se abadayitereida ni ukuzayiba hafi umuntu akareba ukuntu yabona ahantu heza ho kwinjirira E, ukanda kuri lyike na subscribe rero kugira ngo amakuru yo kuri digital worth rwanda ajye akugereraho kugihe turi kumwe cyane